Ikaze kuri Rwanda News Updates. Cyane kugeza amakuru mashya kandi agizweho n'utuntu n'utundi ugomba kumenya. Muri aka kanya ngiye kukubwira ahantu hamwe mu hantu haba mikrobe nyinshi kubera ko tutahitaho n'uburyo bwo kuzirwanya. Mbere yo gukomeza ariko, niba uri mushya kuri iyi channel kanda subscribe. Ukanda aho hantu h'umutwe wanditse subscribe, ubike no gukanda ku nzogera cyangwa se kuri notification bell. Kujya gujya ubona ubutumwa igihe cyose gishyize inkuru kuri icana. Indwara ziterwa na mikrobe usanga zifata buri wese yaba umwana ukivuka ndetse n'umusaza cyangwa umukecuru rukukuru. Nyamara nubwo bimeze gutyo, duhora tugirwa inama zinyuranye zerekeye uburyo twakwirinda izi ndwara, harimo gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune igihe tuvuye mu bwiherero n'igihe tugiye kurya n'izindi nama nyinshi zinyuranye. Ariko kandi hari bimwe tutajya twitaho, rimwe na rimwe kubera ko tutabimenya, ubundi ugasanga tutabyitaho ugasanga bidukururira indwara ziterwa na mikrobe. Ni muri urwo rwego rero hano twaguteguriye inkuru igaragaza ahantu hanyuranye cyangwa ibikoresho binyuranye usanga hari indiriya za mikrobe nyinshi mu rugo. Ikiyongeyeho turanakwereka uburyo wakwifashisha mu kwirinda no kuzirwanya. Ahantu hambere usanga mikrobe nyinshi mu rugo ni ahantu hogerezwa ibyombo. Mu mazu ya kijyambere usanga ibyombo byogerezwa muri lavabo, ariko nta rugo na rumwe rutagira aho rwogereza ibyombo. Niyo yaba ari ibase yagenewe kogerezwamo ibyombo, uba usanga yaragenewe icyo gikorwa cyonyine. Nubwo usanga twita ku isuku yo mu bwiherero kurenza ahandi, nyamara aha naho ni ahantu harangwa na mikrobe zinyuranye. Ibi biterwa n'uko utuvungukira tw'ibiryo dushobora gusigara aho wogereje, nuko bigakurura za mikrobe zinyuranye zirimo salmonella n'indi yitwa E. coli bitera indwara zo mu nda. Uko isazi zihatumuka niko zihakwirakwiza izo mikrobe, ndetse nawe uko hakora niko izo mikrobe zijyana mu ntoki zawe. Dore ukuntu rero warwanya izo mikrobe ziboneka ahantu twogereza ibyombo. Mu gusukura lavabo cyangwa ikindi gikoresho wogerezamo ibyombo, ni byiza gukoresha amasabune yabugenewe yica mikrobe, noneho warangiza ukahumutsa n'agatambaro gasukuye. Niba ari lavabo, wibuke guteruramo cya gisahani ubundi woze n'inyuma unahumutse. Ibi ngibi ukabikora buri munsi. Nyuma urangije gusukura, nawe wibuke gukaraba intoki n'isabune. Ahantu ha kabiri dusanga mikrobe nyinshi ni ku buroso bw'amenyo yacu. Mu busanzwe uburoso ubushyira mu kanwa inshuro ebyiri cyangwa eshatu ku munsi, nyamara ntujya utekereza ko bushobora kuba buriho za mikrobe, dore ko akenshi naho ububika haba harangaye kandi ububika bugikonje. Nubwo wenda mikrobe zo mu kanwa kawe zitakwanduza, ariko izi zaza zikurikiye ubukonje cyane cyane binatewe naho ububika, nko mu mazu amwe aho dushe ifatanye na toilette usanga ariho habika uburoso. Izi mikrobe rero ziza zikurikiye ubu bukonje ni nyinshi kandi zizahororokera. Ubushakashatsi bwakozwe na Charles Gaber ufite impamyabumenyi ya PhD wo muri Université ya Arizona, agashami gashinzwe iby'ubutaka, amazi n'ibidukikije, bwagaragaje ko iyo ukanze amazi yo mu musarane, mikrobe zirimo zizamuka mu mwuka zikahamara amasaha arenga abiri yose, ariko zigenda zifata ku bikoresho bihabitse harimo na bwa buroso nakubwiraga. Dore ukuntu rero warinda izo mikrobe kugera ku buroso bwawe. Nyuma yo koza amenyo ni ngombwa kubika uburoso bwawe aho bwumuka vuba. Ushobora no kubushyira ku kazuba akanya gato bwakumuka ukabona kubusubiza mu nzu. Niba ugiye gukanda amazi yo mu musarane, banza upfundikire byibuze ntihagire ibizamuka. Uburoso bw'amenyo kandi wibuke kubuhindura buri mezi byibuze atatu, gusa by'umwihariko niba ukirutse hita uhindura uburoso. Ahandi hantu mu rugo dusanga mikrobe nyinshi ni ku gakoresho k'umunyu cyangwa urusenda. Ibi ushobora kumva bitangaje, nyamara ni ukuri. Aka gakoresho usanga nta wita kugasukura, nyamara buri wese mu rugo agakoraho uko agiye ku meza. Ubushakashatsi bwakozwe muri 2008
n'abashakashatsi bo muri kaminuza ya Virginia bagakorerwa ku bantu 30 bari barwaye ibicurane babashijwe ahantu baheruka gukora mu masaha 18 ashize. Mu gupima aho bavuze 40% hagaragaye mikorobe zitera ibicurane, kandi udukoresho tw'umunyu n'urusenda twose twakozweho n'abo bantu twasanzweho izo mikorobe. Dore ukuntu rero wakwirinda izo mikorobe zigaragara kuri utu dukoresho. Niba uhanaguye neza nyuma yo kurya, ibuka no guhanagura utwo ducupa, kandi wibutse abagiye kurya kubanza gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune. Wibuke no kubika utwo ducupa ahantu hatagira umwanda, nko mu kabati cyangwa ikindi gikoresho gipfundikirwa. Ahantu ha kane dusanga mikorobe nyinshi ku bikoresho dufite ni kuri telefone na telekomande. Uwavuga ko telefone iri mu bintu bibonekaho mikorobe nyinshi yaba akabije, kuko iri mu bikoresho bikorwaho kenshi ku munsi kandi n'abantu banyuranye. Noneho iyo ari touch screen ho biba akarusho, ku kazi uyirambika ku meza, mu ntebe ukayimura ukayishyira ahandi, wamara gusuhuza umuntu ukayikoraho, wava mu bwiherero nuko. Ibi byose bigenda bikwirakwizaho mikorobe zinyuranye kandi zishobora kugutera indwara. Ni kimwe na telekomande, nayo ku bantu bafite televiziyo ni ikindi gikoresho gikorwaho na buri wese kandi kitagiraho kibikwa hihariye. Usanga iri hasi, mu ntebe, ku meza, umwana ari kuyikinisha n'ahandi hose. Dore ukuntu rero warinda izo mikorobe ziba ziri kuri telefone na telekomande. Kuri telefone ni byiza kuyibika mu gifubiko, kandi mbere yo kuyikoresha ukabanza kuyihanaguza agatambaro winitse muri alukoro cyangwa undi muti wagenewe kwica mikorobe. Mu gihe cyose bigushobokera kandi ukayikoresha umaze gukaraba, cyane cyane iyo uri ahantu hatuma intoki zawe zikora ahantu hanyuranye. Ni kimwe na telekomande, gerageza kujya uyibika ahantu heza igihe utari kuyikoresha. Nujya kuyikoresha ubanze uyihanagure nawe ukarabe. Ahantu ha gatanu usanga mikorobe nyinshi mu rugo ni kuri keyboard ya mudasobwa. Usanga kenshi abantu batibuka gusukura mudasobwa, ndetse rero iyo ikoreshwa n'abantu benshi usanga ari ikibazo, kuko buri wese aza akora ibye atabanje kumenya niba uhavuye yahanaguye cyangwa se yari yakarabye. Muri mikorobe zikunze gusangwa kuri keyboard harimo E. coli na Staphylococcus, zikaba zitera indwara zinyuranye. Hari ubushakashatsi bwagaragaje ko mikorobe ziba ziri kuri keyboard zikubye inshuro enye zose izo dusanga mu misarane ya kizungu bicaraho. Dore uko rero warwara n'izo mikorobe ziba ziri kuri keyboard. Mbere na nyuma yo gukoresha mudasobwa usabwa gukaraba amazi meza n'isabune. Ibuka guhanagura keyboard ya mudasobwa yawe ukoresheje agatambaro kinitse muri alcohol, gusa wirinde kugatosa. Ikindi, wibuke kuyikuraho ivumbi ukoresheje igikoresho cyagenewe guhuha. Ariko na suri wibuke kuyihanagura mu gihe ukoresha imicomeko. Ahantu ha gatandatu usanga mikorobe nyinshi ni mu bwogero. Ubwogero bwose bwaba ikivuro ushyiramo amazi ukicaramo cyangwa se aho uhagarara ukimenaho amazi, ni ahantu haba mikorobe nyinshi kuko hahorana ubukonje bukaba bushobora kuba indiri ya za mikorobe zinyuranye. Umushakashatsi Rita Moyes ufite impamyabumenyi ya PhD ubwo yasuzumaga ibitabo nyanga by'amazi akuye mu bwogero 43 bwose, hose yahasanze mikorobe gusa zidahuje ubukana. Hafi ya hose yahasanze mikorobe ziva mu byo twituma 81%, harimo imiyege, naho 34% zari bakteri za Staphylococcus. Ibi ahanini bikaba biterwa n'uko impombo zijyana amazi ava mu bwogero zihora zitose. Dore ukuntu rero wakwirinda izi mikorobe ziboneka mu bwogero. Nyuma yo koga ni byiza gusukura aho wogeye n'imiti yagenewe kwica za mikorobe n'isabune, noneho ukahumutsa n'igitambaro gisukuye, ukanacana itara byibuze amasaha 2 kuko urumuri rwarwo rujya rwica mikorobe nyinshi. Icyitonderwa ariko, nubwo tuvuze aha hantu hose si ho honyine haboneka mikorobe mu rugo, ni uko ari hamwe mu hantu tutita ku gusukura bikaba byadukururira indwara.
Ikindi wibuke ko intoki zawe zikora ibintu hafi ya byose ukora. Niyo mpamvu isuku yazo ari ngombwa cyane. Ikigo cya CDC kitugira inama yo gukaraba intoki mu gihe kitari munsi y'amasegonda 20 n'amazi meza n'isabune igihe cyose tugiye kugira ikintu dukoraho cyangwa se tumaze kugikoraho. Mu gihe uri ku rugendo utari bubone uko uhita ukaraba, wagendana imiti isigwa mu ntoki yagenewe kwica mikrobe. Gusa nayo ntibemerewe kuyishyira ku ntoki inshuro zirenga 3 utarongera gukaraba. Ngayo nguko rero. Ese kubumenya ahantu hose ugiye gukora iki? Ubuzima bwawe bukuri mu biganza. Iyi nkuru niba yakunyuze kanda like. Niba wifuza ko abandi bayimenya nk'inshuti zawe, kanda share ubundi yiboherereze kuri WhatsApp cyangwa kuri Facebook. Izere ko warangije gukora subscribe kuri iyi channel, dore ko tukugezaho ibintu uzajya uhora ukenera mu buzima bwa buri munsi. Ugushimiye ko wabanye natwe.